icyo cyuma hano dore intwaro ngiye mbashije kumutesha ni iyi ngiyi. Ni urugomo ruvuga umudugudu wa Kinunga mu kagari k'Agateye ko mu murenge wa Jari ku muhanda uva Karuruma. Bamwe mu baturage baha bagaruka ku kibazo cy'umutekano muke uterwa n'insoresore zicucura abakoresha umuhanda. Ubwo igisambo cye kimaze guteshwa kwiba umugore wihitiraga ababonye baragira bati iki cyuma ni cyo cyonyine yari afite bamwirukanka nyaraducika abasha kugita iki ni cyatashye icyo cyuma hano dore intwaro ngiye mbashije kumutesha ni iyi ngiyi. Rero hano hantu harasaba ubuvugizi tujya kukicira umwako igisambo kiracyica cy'umugana yashikiza umudamu telefone kano n'izindi zimanuka mu bishanga ibihuru niho bihisha niba ugiye kureba musanga ariko rumateze agiye nanjye niko mbyumva ko bose ngo ushikuje acikira muri uru rugano ubyumva ejo rero ngacikira hariya hepfo ariko bose babona ko birukanwa ajya guhigira mu migano ntabwo aherutse ajya mu muhanda muri kaburimbo ngo bamufatire muri kaburimbo. Ubu rero dore kwa kuba n'urugomo ruberamo hano hasi hano epfo bagombye kuhashyiramo ingamba zindi zibambwa ngo umuntu ngo aribye amashokamo hariya kwari ko nanjye ubwanjye bambwe ngo dehariyamo kandi mbonye ko umuntu atambuka amara mugana kandi byanga bikundaga cyane arimo hariya. Ubwo rero noneho wese nuriya kubazanye n'icyuma bamwambuye urasaba umukurikiye urumwe ntabwo yakurangiza mbese nk'ubwo nta mushikuje ku manywa y'ihangu kandi ubwo akeneye izindi mbaraga zindi arimbonye igisabo nicyo kintu cya mbere kibanze nakubwiramo ahangana ari ubwa mbere n'inshuro nyinshi mbere ho byari biteye ubwoba cyane mu minsi yashije byateye ubwoba cyane. Abakomeza basaba ko aho umutekano wakongera kuwakazwa ngo dore ko ubujura buhakorerwa atari kuri inshuro gusa cya mbere ukuhashyira umutekano irondo amanywa na nijoro urabona hegereye imigano nuko hategera barahategera abantu inshuro nyinshi akinyirira n'akigendera kandi irondo burya kurishyira aha ngaho kugira ngo barishyire no ku muhanda barishyiramo hano hasa bamanuka bakabasamira hehe hariya barimo gucikira bagenda babikoze wenda nk'amezi nk'atatu cyangwa ane baba bagenda babona ko haki hari sekiriti niyo bazana inkeragutabara zikaba zihahora z'amanywa nijoro. Inama natanga ni ugushaka ukazi umutekano ku manywa nuko gusa bajya bashya nk'abantu bari aba b'abanyerondo wenda bakajya batembera bitembeza aho babibareba kubera ko bimeze nabi ubu ushobora kubajyana nawe bakaba bayigushikuza bakiruka ubwo nka leta igomba kuhashyira ingamba hano nk'ahantu bahora bahamburira abantu benshi ahantu zigomba kujya urugomo rwose rubana rwose rucikiramo hepfo bakareba uburyo kibashyira nk'inzego z'umutekano zikahagenzura abayobozi twasaba nuko bashyiramo ingamba muri iki gishanga kirinda abantu abarara barimo hasanga kwa kwa hasanga harimo abarara benshi cyane ubwo hano niyo ndiri yabo birakabije. Nk'abaturage musaba iki ko ubujura bukomeje gufata iyindi ntera gukaza intambwe y'umutekano ni ukuvuga ngo kuva bitangiye kujya biza no ku manywa y'ihangu mbere bajyaga saa kumi n'ebyiri gusubiza hejuru kuva bitangiye kuza ku manywa y'ihangu rero ni ikibazo gikomeye. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'umurenge wa Jari tubagezaho iki kibazo Iyamuremye Francois umunyamabanga nshingwabikorwa bw'umurenge wa Jari ntiyemeranye n'ibyo abaturage batangaza akavuga ko aha nta kibazo cy'umutekano muke ukiharangwa. Ntabwo baheruka byari nubwo ubuyobozi bw'umurenge wa Jari butemeranywa n'abaturage abaturage bo bakomeza bisabira ko icyifuzo cyabo cyashyirwa mu bikorwa umutekano w'ahangaha kongera gukazwa. Jean-Vic Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali. Uyu ni Fatisuka Gaspari utuye mu karere ka Gasabo ho mu murenge wa Kinyinya mu kagari ka Gacuriro. Wari umaranye imyaka 20 yarashakanye n'umugore we Musengimana Marceline ariko kuri ubu ngubu bakaba baraje gutandukana biturutse ngo kudahuza nk'uko agiye kubasobanura icyatumye batandukana. Ikibazo mfite naburanye n'umugore yantanye abana ajya gusaba gatanya barayimuha turaburana ndamutsinda maze kumutsinda nsindira divorce bavuga ko ari njye wasigaranye abana. Bamutegetse indezo kujya yitanga 50,000 aragenda arayijuririra bamuca 20,000 ariko ko duturiye bavuga yuko tugomba kuzagabana twumvikanye twagurisha ariko noneho aho kugira ngo aze twumvikane ahita agashaka umuhesha w'amategeko arazagenda avugana nawe kugira ngo azafatire imitungo yacu ngo ayiteze cyamunara. Ntekereza yuko
cyaba kibyihisha inyuma ajya kuva mu rugaturugo hari umupanga nari mfite nabanaga nawe mu rugo ari we wansenyeye urugo maze kumwirukana umugore aragenda nkaba mvuga yuko yaba ari ubyihisha inyuma mu pangayi kubera yuko umugore we ntanashaka ngo tunabivuganemo neza tumaranye imyaka 20 irenga dufitanye abana batatu no kuvuga ngo gatanye bayiduhaye ku itariki 8 z'ukwa gatanu akomeza agaragaza karengana akomeje gukorerwa n'uyu mugore ndetse agasaba ko akagombye kubagira igikorwa kugira ngo iyi cyangwa nari shobore kuba yateshwa agaciro mu maguru mashya kaba nsaba kurenganurwa kugira ngo dere kuduta ku gasozi ngo bateze ibyacu cyamunara giye na gaciro umujyi wa Kigali wari warahabaze utaratuzanira giye na gaciro kugeza ubu ngubu ntaje na gaciro ryaho dufite kuko umujyi wa Kigali wari warahabaze warutaratuzana igena gaciro ntago nzi uwo muhesha mu mategeko icyo agiye kwatezereza cyamunara avuga yuko ngagira ngo ngahagurishe ngo umugore ngabone umugabane we yanzana impapuro azantera ubwoba kugira ngo nanasobanurire yitwa Rwambibi Jean Bosco uwo muhesha w'inkiko yitwa Rwambibi Jean Bosco ni mugiye kugeza ubwo twateguraga inkuru ku murongo wa telefone twagerageje kuvugana n'uyu Mariceline wabanaga n'uyu mugabo Gaspari ntibyadushobokera ndetse tugerageza no kuvugana n'uyu muhesha w'inkiko kucyo abagendera kugiraga ngo imitungo ishobore kuba yatezwa cyamunara nabyo ntibyadushobokera iyi nkuru tugaho tuzabigora ko mu makuru yacu ataha Remi Ngabo nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali Bamwe mu bahinzi bakora akazi kabo ku buhinzi mu buryo bwo gutegura ingemwe z'ishyamba ibyo bita mu ndimi z'amahanga pepiniyeri bakorera mu murenge wa Kirihi baravuga ko kubona abakiriya b'ingemwe zabo bikiri ikibazo cy'ingorabahizi ibyo bavuga ko bibatera igihombo gikomeye kuvuga ngo dutangira umushinga tugashoramo amafaranga ariko ugasanga isoko dufite ni rito umushinga wacu wagera hagati ugasangura hombye kandi imbuto tuzifite soko turibura bitewe n'uko ubona abaturage batari basobanukirwa ibintu by'amashyamba kuko aho gutera harahari imisozi usanga yambaye ubusa kandi ama pepiniyeri tuba twarayakoze ariko ugasanga turahombye bitewe n'uko nta n'isoko leta dushakira ngo nibura natwe tubashe kwiteza imbere Barakomeza bavuga ko kandi bimwe mu bitumi imvura itagwira igihe biterwa n'ubutayu butagira amashyamba. Kenshi na kenshi buriya tuhura n'ikibazo cy'amapfa bitewe n'uko nta mashyamba abaturage dufite aduhagije ugasanga nanone tugize ikibazo cyo kweza ugasanga n'ubukene budufasha bitewe n'uko amashyamba ari makeya niyo mituweli baduciye ugasanga ntituyibonye bitewe n'uko nta mashyamba dufite akurura imvura hano barasaba leta gukangurira abaturage gahunda yo gutera amashyamba muri rusange bityo kugira ngo abaturage bakomeze bagire ubuzima bwiza Jepa yenumbaga imbogamizi zirimo batagombye kubwira abaturage mwebwe mwebwe turifuza ko wenda nibuze buri rugo rugomba kugira niyo batundi ibiti ijana reka dufatire kuri iyo ntunsi rugira ibiti ijana ubwo ndizera ko umuntu atari ibiti ijana atari ibiti 200 atari ibiti 300 sibyo ndetse no ku gihumbi kuba bifite none yamara kubigira kugira ngo umwanya wo gukumira ibiti kuri iyo ngo abantu batime ibiti yasanga nibuze haratewe byinshi ari nabwo byajya bituma bidufasha kurinda intunze by'intunze bidufasha kubona nk'imvura ahantu hateye amashyamba burya tubasha kubona imvura umukozi w'umurenge wa Kirihe ushinzwe ubuhinzi bwana Nyagatare Janvier yadutangarije ko hari uburyo ikibazo cyahawe umurongo kandi biteguye kubizagira akamaro hari imishinga y'umukozi mu karere ka Kirihe ngo gifasha abahinzi abaturage bashaka gutera amashyamba bagenda bareba ahantu hatameze nabi atari ubutaka bwo guhinga umushinga akavuga n'umuturage umuturage yakumva akeneye gutera ishyamba icyo gihe bakamutera kandi ku buntu Abahanga mu bumenyi bw'ikirere bavuga ko amashyamba ari kimwe mu bikururira imvura kugwa. Gatera Alphonse, BTN TV, Iburasirazuba bw'u Rwanda. Abantu bakwepa umuganda baduteza ibibazo bitandukanye harimo ibyo guteza impanuka zitateguwe cyangwa se kuba twakwandikirwa amakontereversiyo mu buryo tutazi. Abangaba bakoraho plaque navuga ko ubu ngubu ari ubusazi. Ntagaba yabitekereje kubera kuko aramutse ageze nk'ikibazo bikaba ngombwa kagwa imbere y'umupolisi nta plaque iriho iramutse bahita bayitwara nta myaga bamushyiriramo
ibi bintu ntago byagakwiye kubera ko aramutse ahagaze agakora umugana nk'abandi cyangwa se akumva wenda icyo bamutegeka ndumva polisi nayo n'abantu nkarwe. Buri cyumweru cya nyuma cy'ukwezi bimaze kumenyerwa ko mu gihugu hose yakorwa umuganda rusange ngaruka kwezi. Bamwe mu baturage baganiriye natwe bavuga ko bababazwa cyane no kuba kuri ubu hari bamwe mu baturage bamaze gutera umugongo ibijyanye n'igikorwa cy'umuganda rusange aho usanga bawukora ari uko babanje gufatwa na polisi cyangwa se izindi nzego z'umutekano. Aya ntago bikwiye kuko gukora umuganda ni bya buri wese kuko tuba turi kubaka igihugu cyacu kuko nawe nduzakitubakira twebwe tugomba kukiyubakira. Ubundi biba bisaba ngo wubahize gahunda za leta kwira umunyagihugu wujuje ibyangombwa ugomba gukora gahunda za leta nk'uko ibyifuza. Ubwo leta iba ishaka ko dukora umuganda tugakesha igihugu cyacu kikagira umucyo kikagira umutekano kandi nta mutekano umwanda uri mu gihugu. Ugomba kugira isuku kandi isuku ni hose mu gihugu cy'u Rwanda. Igihugu cyacu ntabwo ari igihugu kigendwamo n'umwanda tugomba gukora ibikwiriye bya leta tugakora imirimo ya leta uko leta ibidusaba tukumvira amategeko idutegeka kuko niyo atuma tugira ku iterambere twifuza. Bagomba kumvira mu gahunda ya leta uko leta yarabishyizeho izi n'inyungu zabyo. Ayo ni amakosa akomeye kuko twese n'abaturarwanda tugomba gukurikiza gahunda ya leta. Usibye ibi mu bice bitandukanye twanyuzemo nko mu Kanogo, Rwanda X ndetse n'ahandi hari bamwe mu bamotari bahagarikwaga na polisi bagafumyamo bakiruka bitewe n'uko n'ibirango by'izi moto bari bamaze kubikuraho. Ni ibikorwa byagawe na bamwe mu bakora akazi ko gutwara taxi moto ndetse banasaba ko abakora ibi bikorwa nk'ibi bigayitse bakagombye no kubiryozwa. Yatubabaje cyane nkatwe abamotari natwe uburyo badufashemo tuvuga ngo dukore umuganda twebwe twahagaze turamwumvira ariko uriya mutipe warakuyeho plaque aradusebye agatuma n'ubundi bihano byacu bahora babyongera ngo abamotari ni abanyamakosa kandi atari bose. Ikirero twebwe twashishikariza bagenzi bacu ni uko bajya birinda gukora amakosa yatuma wenda batubonamo iyindi shusho kandi abamotari turi abantu basanga basobanutse mu gihugu. Uriya keretse bamufashe iriya moto bakayitwara kuko nta kindi nimba yakuyeho plaque urumva n'umunyamakosa urumva ahuye n'umuntu akamugonga byaba ari ikibazo ntabwo yubahirije amategeko ya leta. Ushobora gusanga uriya muntu atari n'umumotari ahubwo ari inyeshyamba. None se umuntu ukuraho ikiranga ikinyabiziga urebye afite ikibazo mu mutwe ntabwo ari muzima aba ari kwangiza izina ryacu nk'abamotari. Ubundi nk'uri yafashwe kugira ngo bibere abandi urugero keka bamufashe na moto bakayifunga nayo bakamufunga akabihanirwa kuko ni ukwangiza izina ryacu. Uriya mumotari yatwaraga moto yakuyeho plaque uriya niba abandi baba badusebya nkatwe b'abamotari twabigize umwuga hari ukuntu tuba turi gutwara moto cyangwa se ukaba uryamye uri mu rugo ukajya kubona ukabona SMS iraje hariho abakuraho plaque nka kuriya mubibonye hariho n'abafata plaque bagahindura imibare noneho waba wiryamye uri mu rugo ukabona SMS iraje. Ubwo SMS rero ije hari ukuntu ushobora kuba uri nka hano igikondo ukabona SMS iturutse i Nyagatare kandi size ukabona amafaranga aje ya contribution aje kuri plaque yawe uri aho ngaho. Ubwo bigusaba nanone kujya kuburana muri polisi rimwe na rimwe bakabyakira cyangwa se bakakwihorera ugasanga ni ibintu biduteza ibibazo tutabiteguye ariko inzanizo zose zituruka kuri bariya batwara moto bakuye plaque. Nka kuri aduciyeho yakuyeho plaque buriya bibaye byiza bamutangira amakuru nk'aba bafite ubushobozi bakamufata iriya moto bakayitwara byaba ngombwa nawe bakamufunga kuko abaduteza ibibazo. Tekereza nk'iyo bakwandikiye nk'ibihumbi 60 utazi aho byaturutse wanabiburana bakanga kubikuraho bavuga ngo wenda ushobora kuba wagiye aho hantu kandi mu by'ukuri namwe muba mwabyiboneye nk'uri yabaciyeho wamubonye yakomeje aragiye iyo wenda uriya nuko yakuyeho plaque hari n'ukuntu bahindura imibare ugasanga baduteje ibibazo nk'ibyo. Abantu bakwepa umuganda baduteza ibibazo bitandukanye harimo ibyo guteza impanuka zitateguwe cyangwa se kuba twakwandikirwa amakontereversiyo mu buryo tutazi. Urugero rwa hafi nagwa nk'ubu ngiye mvuye mu muganda ni byiza no kubaka igihugu cyacu ariko nk'ubu narimbyutse mu gitondo saa moya zishyira saa mbiri hanyuma mu kubyuka mbona SMS muri telefone yanjye n'ubundi ndacyayifite y'ibihumbi 60 nandikiwe nabyandikiwe contribution ituruka ahantu bita i Nyagatare. Mu by'ukuri aho hantu ntabwo mpazi mu rugo ni igikondo
ubu tuvugana nabanje kujya kuri polisi uretse ko ntabashije kugerayo ndaza gusubirayo nyuma y'igikorwa cy'umuganda kugira ngo nge kurenganura abakora ibyo bintu bahindura plaque cyangwa ahubwo kuriho plaque turukana ubwo bahanishwa uwo nguwo nibamufata bazaje bamufunga n'ikinyabiziga bagifunge hanyuma y'ibyo ngibyo banamushyire kuri social media kugira ngo nabandi bagenzi be babibone yuko polisi y'u Rwanda idasinziriye ibi bibaye mu gihe inzego bwite za leta ziba zamaze gutangaza umuganda naho ugomba gukorerwa ariko ugasanga bamwe bigumiye mu ngo zabo baryamye abandi bari mu mirimo yabo bafitiye inyungu ikijyanye n'umuganda rusange wari waramaze kugirwa umuco bakakirengagiza nkana ariyo mpamvu basaba ko abatitabira uyu muganda rusange ngaruka kwezi bakagombye kuzajya basubirizwaho ibihano byahozeho kuko witabiraga umuganda yabusinyishaga igipande kigaragaza ko yakoze umuganda rusange abatawitabiriye bagacibwa amafaranga 5000 nubwo kuri ubu ngo bisa nkaho byamaze gukendera BTN TV mu bice bitandukanye tureba uko umuganda witabiriwe Uso zukwezi kwanzeri ndindahiro Valensi papi.